Karibu cyane kuri channel yacu uyu munsi nejejwe no kuba tumira mu kiganiro cyiza cyane abajene cyangwa se abantu bakiri abasingo bahora bibaza cyane ati ese kubera iki umuntu atinda gushaka niki gishobora kuba ariyo mpamvu So uyu munsi rero ndashaka kugira ngo umbwire wowe uri kureba iyi video wowe n'icyo utekereza gishobora gutuma umuntu atinda gushaka cyangwa se afata igihe runaka kugira ngo abone gushaka so bimbwira hasi muri comment uko ubyumva nanjye ngiye kubabwira uko mbyumva ese wowe ubwawe ni ryari wumva yuko umuntu atinda gushaka ni iyihe myaka ubyumva gute ese ni ngombwa ko umuntu ashaka akiri mutoya cyangwa se yakuze uyu munsi rero nkuko mubibona tugiye kuganira ku bintu icumi bishoboka kuba ariyo mpamvu umuntu atinda gushaka alright so ntatinze reka tu nyaruke tubibabyire ikintu cya mbere turaheraho na mikoro amikoro ni ikibazo abajene bose abantu bose bari hano hanze barakubwira ati amikoro ni ikibazo umuntu ntabona akazi ko gushaka amafaranga kugira ngo abashe kugira ubushobozi bwo gushaka umukobwa cyangwa se gushyira kubaka inzu gukora buri kintu cyose gishobora gutuma yitwa ko ari umugabo yujuje buri kintu cyose so ubushobozi ni ikibazo icyo nicyo kintu cya mbere buri mujene wose buri muntu wese utari washaka iyo umuganirije arakubwira ati ikibazo nami kuba ufite inshingano z'urugo aho ukomoka so ni ukuvuga uti niba uvutse uri imfura cyangwa se uri hagati ukaba ufite umugisha ukagira akazi akenshi ufite responsibility nyinshi cyane z'urugo rw'iwanyu ugomba gufasha ukishyurira abana ishuri ukishyurira abandi bavandimwe bose bakakureba yuko ari wowe ukwiye kuba gukora ibyo byose so ibyo bikakudindiza gushaka kubera yuko ni wowe ufite izo nshingano zose mu biganza byawe kishyurira inzu ababyeyi babamo so ugakora cyane kugira ngo wite kubo ukomokaho bo mu muryango w'iwanyu icyo ni ikintu cya kabiri gishobora gutuma umuntu atinda gushaka kubera gutinya guta responsibility zo yari afite z'urugo rw'iwabo kugira ngo atere intambwe ajye gushaka urundi rugo rwe ikindi ni ugutinya k'umuntu ukumva yuko ntiwifitiye icyizere ukumva yuko muri wowe nta bushobozi muri wowe nta guzabishobora ukumva ufite donc nta confidence wifitemo yo kuvuga uti nzaba umugabo nzabishobora nza ukumva nyine nta donc nta motivation ufite muri wowe so ibyo akenshi biterwa yuko uburyo warezwe ukabona nta muntu wigeze akwitaho mu buzima busanzwe aguha orientation y'ubuzima akubwira ati ni gutyo ugomba kubaho ni gutyo ugomba kubaho ibintu byose ukabipushinga ku bwawe nta wundi muntu wabigufashije mu byo bigagutinyisha rero ukavuga uti ntago najya kwishyira mu rugo ntazashobora ibi bintu byo kurera cyangwa se kugira urugo Ikindi kintu guys inkwano zabaye ikibazo cyane abakobwa baheze iwabo abahungu baheze iwabo kubera ikibazo cy'inkwano inkwano ni ikibazo kibangamiye societe cyane kuko muri iyi minsi uko mbitekereza buri muntu wese yabifashe comme business umuntu asa nk'awacuruzwa kabisa ababyeyi aho muri hose munyihanganire kuri iyi mvugo nkoresheje kubera ko nzi neza yuko kuba umubyeyi koko uba utegereje yuko ureba yuko uwo warezwe aca mu nzira nziza ariko izo nzira nziza ntabwo bivuze yuko umuntu azaca guca inka amabere ashaka inkwano zirenze ubushobozi afite hari umuntu wigeze kuma story y'ubuzima ati umukobwa barakundanye bagera ku ndunduro ahantu heza cyane ariko binjiye mu bintu by'inkwano umuhungu asanga nta bushobozi afite bwo kugira ngo atange inkwano bamucaga kuko byari biri muri za miliyoni so ni amafaranga menshi cyane cyangwa se za nka z'inzungu bajya baca ugasanga umuntu ataye umutwe ashaka uburyo yabona izo nkwano aho gutekereza ikizabatunga we n'urugo rwe ndetse n'abana be uka
shakisha icyo wari ufite cyose muri banki, ugafata ndetse na za kredi n'ibindi bitandukanye kugira izo nkwano ziboneke. Ariko ubona uwo mukobwa ku giti cyanjye, numva yuko kabisa ibintu by'inkwano byasubirwamo, abantu bakajya bikundarirana neza, twaba dukeya n'abakobwa bakabyoroshya. Abakobwa certo ni mwe mugomba koroshya ubuzima. Nta mpamvu yo kugira ngo mu stress umuntu mumubwira muti tanga ikirenga cy'amafaranga. Ese ubutekereza aho uri kujya ho bizifata bite? Hari igihe winjira muri urwo rugo, izo nkwano zose mwazitanze mugatangirira a zero, intonganya, kurwana buri munsi kubera ikibazo cy'amafaranga bigatangira. Nyamuhungu niba adafite ubushobozi bwo kubona ayo mafaranga yatanze, murumva ko ari imbogamizi ikomeye cyane. So inkwano ni ikibazo, kuko hari igihe imiryango irwana, uwo muduha inkwano zingana gutya ntabwo mwamutwara, bimeze gute, ugasanga umuntu aradindiriye agumye mu rugo kubera yuko ubushobozi bw'inkwano bwananiranye. So inkwano ni ikibazo gikomeye cyane gituma abantu baguma mu rugo. Ikindi kibazo gikomeye cyane gishobora gutuma umuntu yigumira mu buserebateri ni ukubona umuntu ukunyuze umutima. Guys, isi tugezemo biroroshye cyane kureba umuntu ugahita umubwira uti uyu muntu ni uwo gushyira mu rugo, uyu muntu ntabwo ari uwo gushyira mu rugo. Murabizi yuko social media yaraje, akenshi identite yacu cyangwa se CV cyangwa se uburyo twigaragaza kenshi kuri social media nicyo bagucishamo ijisho, bakareba ndetse uyu muntu imyambarire, uburyo yigaragaza, ibintu akora, ese uyu muntu koko akwiye kujya mu rugo, uyu muntu koko nzamushobora mu rugo. Ugasanga abantu akenshi iyo bacishijemo umuntu ijisho, bakareba imyifatire, bakareba uburyo yikomporta, bakareba uburyo ashobora kuba yarataye ibara ahantu hose, ibyo bigatera umuntu kwifata akavuga ati you know what, ntago nzajya gushyira umukobwa mu rugo, cyangwa se nshaka umugabo umeze uko nguku, kuko ejo cyangwa ejo bundi ibintu byambera bibi nkabivamo. So agafata icyemezo cyo kuvuga ati mbivuyemo, cyangwa se ndifashe, nzarindira mbone umuntu unyuze ku mutima wanjye. So icyo nacyo ni ikibazo gikomeye cyane gishobora gutuma umuntu aguma mu rugo ntashake vuba. Ikindi kintu gishobora gutuma umuntu adashaka ni ibikomere by'urukundo ushobora kuba waraciyemo. Ibikomere by'urukundo navuga deception ushobora kuba waraciyemo, abuse ushobora kuba warabayemo mu rugo warashatse, ibintu byinshi bitandukanye. Hari igihe ukunda umuntu ukumva kabisa umutima wawe ni uwo nguwo ushyikiye, niwe wumva wifuza ko mwabana. Ariko nka bya bindi twavuze, niba barebye yuko uri umukene ntago muhuje stati, ukabona yuko utagomba kujya muri uwo muryango, ukangwa kubera icyo kibazo, ibyo bikaguhuza, ukumva wanze yuko wakongera gukundana kubera icyo kibazo cyabayeho. So, ibyo ni ibintu bishobora kugufata bikagukomeza, ukumva ntago wakongera kongera gukundana. Cyangwa se urarongowe ugiye mu rugo, uhuye n'umusinzi, uhuye n'umugabo ugukubita, uhuye n'umugore ugukubita, kuko nabo bashobora kuba barwana, ntabwo ari abagabo gusa. Akagukubita, akagukubitira imbere y'abana, akakukorera ibintu bya mfura mbi byose, wabona ubivuyemo ukumva urahuzwe. Ikindi navuga mu bikomere ushobora kuba waraciyemo mu rukundo, hari igihe uhura n'umuntu akagukontrola pe mu bintu byose, ukabona utiese telefone yawe, ni bande bari kuguhamagara, urasohotse ugiye guhura n'aba ex bawe, ibintu nk'ibyo ngibyo ukabona gutesha umutwe every day. So, ibyo byose nabyo bikagenda bikakoroga mu mutwe, ukumva yuko n'ubundi uzajya gushaka niko bizahora. So ugasanga ugize icyo kintu cy'ubwoba muri wowe, ukumva yuko udashobora kongera gukundana cyangwa se kubisubiramo, aho ukibera aho ngaho ukavuga uti ntago nzabijyamo ejo cyangwa ejo bundi, bitazambera nk'uko byari bimeze mbere. So icyo nacyo ni ikintu gishobora gutuma utinda gushaka kubera icyo kintu cy'ubwoba ushobora kuba warabayemo, ari abuse, ari ikintu kibi cyane cyangiza
urukundo. Hari igihe kandi ushobora kuba ufite ubwoba bwo gufata inshingano z'urugo. Avuga uti ntago nzabasha kurera, ntago nzabasha kugurira umudamu wanjye ibi n'ibi. Ibyo byose ndakeka yuko bishobora kuba byaraturutse hasi nabyo mu bwana petetre wabonaga yuko ababyeyi bawe umwe muri bo atitaga kuri undi nawe bikagutera ubwoba. So nta orientation wigeze ugira ukiri umwana uko mbitekereza njyewe. So ibyo nabyo bikagutera ubwoba bwo kugira urugo rwawe kuko uzi neza yuko hari utazabibasha kuko hari uwo wabibonye utabibashije mu bakureze. Ndakeka hari igihe imitekerereze y'ubwoko ishobora kuba intandaro nayo yo gutuma umuntu atinda gushaka. Nk'urugero, ushobora kuba wakunze umuntu ari umuzungu se cyangwa ari ubwoko runaka, umuryango wawe ukabyanga cyangwa se umuryango ukabyanga kubera yuko mudahuje ubwoko, kubera yuko akomoka ahangaha ni umuzungu se cyangwa se ni umwirabura cyangwa se n'ibindi bintu. So ibyo nabyo bikakudindiza gushaka kuko uwo wihebeye uwo wakunze baramukwimye kubera yuko ubwoko mutamuhuje. So icyo nacyo ni ikintu gishobora kuba gituma udafata umwanzuro wo kuvuga uti reka nshake umudamu cyangwa se umugabo. Hari igihe kandi ubura umwanya ukibura, ukishaka ahantu hose ukibura kubera akazi kenshi. Hari igihe uba ukora akazi uhindaguranya imirimo, uyu munsi bakohereje hakurya, uyu munsi bakohereje hino, ukabura umwanya wo kudatinga, ukabura umwanya wo guha umukunzi wawe kugira ngo umumenye kuko ntibyoroshye kubona umuntu online ugahita ugenda uti turwubake utamuzi utazi imico ye. Ni byiza kugira ngo ufate umwanya wawe ubanze umwige umenye uti uyu muntu ninde, uyu muntu kubera iki mbona yuko ari we ushaka kujya mu rugo rwanjye. Iyo urebye rero ukabura umwanya nk'uwo nguwo wo kuspendingana n'umukunzi wawe, so nacyo ni ikintu kimwe gishobora kuba kikudindiza gushaka kugira ngo ube wabona ukunyuze kuko nta mwanya kubera akazi. Ikindi kintu rero navuga cya nyuma ni ishuri. Hari igihe tujya mu mashuri ugashaka kugira ngo wige uminuze kugira koko uzabone umushahara utubutse, akazi keza se kazatunga urugo rwawe. Ishuri naryo rikaba imbarutso y'umuntu kuba yatinda gushaka. So nibyo ngibyo ntekereza yuko bishobora kuba bidindiza abantu mu gushaka kugira ngo bagire urugo rwabo. Murakoze cyane kuba mufashe umwanya wanyu mureba ibyo ntekereza bishobora kuba bituma umuntu atinda gushaka. Namwe mbahaye rugari, ni mumbwira hasi muri comments niki mutekereza gishobora gutuma umuntu ashaka atinze, mubimbwire kugira ngo nitusoma za comments zanyu tumenya ibindi byinshi tutari twavuze muri iyi video. Murakoze cyane, Imana ibarinde aho muri hose, naho utaha. Bye bye.